hari amatorero ujyamo ukajya kubwiriza watangira kubabwira ibyo kugaruka kwa Yesu ukabona n'ibintu bakakubaza ibibazo ugasanga nta nubwo babizi ntago bazi ibyari byo ntago babisobanukiwe ntago bazi ko Yesu azagaruka ntibazi uko bizamera ntago bazi icyo Bibiliya ivuga ku kugaruka kwa Yesu ukabona bameze gutyo bakabona ko wazanye ibintu bimeze nk'inzaduka no kuvuga ngo ubutumwa bakabwirijwe sibwo babwirijwe ahubwo babwirijwe ibindi byitirirwa kuba ubutumwa bwiza ubwo amatora ntiyahushije intego niba ari byo nubwo ngo rero abantu bahushije mission nubwo ngo bahushije intego ntago babwiye abantu ibyo bagombaga kubabwira niyo mpamvu uzasanga hari ihiriri ry'abantu benshi mu nsengero ariko usange n'ibyaha byuzuyemo abasambanyi abasinzi abagambanirana bagira gute baba mu bintu byinshi bibi babayeho ubuzima nk'ubw'abandi bose bari hanze icyo batandukanye ho gusaba nuko baza mu rusengero aba bantu nabo bigisha ibintu bipfuye burya babikora babizi bize iyo umuntu avuze ngo Imana iravuze abayoboye neza ko itavuze ababizi ko ayibeshye ababizi neza ko ayibeshye nubwo babwira bo batabizi ariko ubwe barya bavuze ngo corona ngo mu mezi abiri birangiye bari babizi neza ko atari byo nta mana yabibabwiye cyakora wenda bavuga bati oya hari igihe byahuza nkahita nubaka izina urumva ariko arabizi neza ko abeshye ariko ababibwiwe ntago twari tuzi ko agize gute urumva twe ntabyo urumva uhanurirwa ntabizi ariko uhanura agize gute arabizi ko bitavuye ku mana ahubwo bivuye mu bwenge bwe n'umutima we n'umarangamutima ye buriya ni nko kumbaza ngo mbese abakristo b'iki gihe bashobora kumera nka Saduraka Meshaki na Abedenego abakristo b'iki gihe bashobora guhagarara nka Danieli wemeye kushyirwa mu rugo rw'Imana bashobora gusohoka mu cyumba abakristo b'iki gihe bashobora guhagarara nka ba Pawulo bagahamya cyangwa ba Petero batotejwe n'abandi bahoraga bavuga ko biteguye gupfa kubw'umwami wacu Yesu Kristo mu by'ukuri biragoye muri iki gihe impamvu bigoye simvuze ko abo bantu badahari ariko umubare munini cyane ufite ibicupuri baravuga ngo reka tugire ubwenge reka tureke n'iby'inkota tureke n'ibyo gucibwa ibihanga tureke n'ibyo gukubitwa tureke n'ibyo gufungwa no mu tuntu tworoheje ese abantu bananirwa utuntu tworoheje niba uzategereza ko inkota nibageraho batazihakana abantu bagahanura ibitariho wumvisha ibya covid bize abantu bavuga bati mu mezi abiri covid iraba igiye ikintu gikwiriye isi yose barabihati kandi n'ibitaba muzaze kundeba urumva ubu si wajya kumureba cyangwa wajya kubareba hose yakubwira iki ni ukuvuga rero ngo abantu batanze amakuru atari yo turabaramukije bakunze ubutumwa bwiza bunyuzwa kuri Nkunda Gospel tuyifuriza umugisha w'Imana tugize amahirwe yo guhura na mukozi w'Imana nawe uri buze kuganira natwe uyu munsi turaza kuvuga ku mpamvu z'ibyiringiro byacu ibyiringiro byacu muri imbye yaravuze ngo ntabwo bijya bidukoza isoni nibyo bituma umuntu akomeza guhagarara agashikama nibyo twabonye ko byashoboje aba mbere ari buze kubigarukamo menshi rero bagiye banyandikira bati uzadushakire Justin wo kumucyo kamere kuri icyo ngicyo Justin wo kumucyo ubwo muri bintu ari buze kutubwira yivuga nabyo arabivuga niba ari wakibarizwa tubahaye ikaze mukozi w'Imana murakoze cyane Theo reka nanjye mukunyakira mbonereho umwanya wo gusuhuza abantu bose bakunda Nkunda Gospel kandi mbifurize gukomeza kugira umurimo mwiza wo gukorera Imana muvuga ubutumwa bwiza binyuze kuri icana amen rero nabaramukije Imana ibamukisha cyane reka byere kuri presentation amazina wendana ni nuwo mucyo impamvu ariho horuvugwa cyane ati cyangwa Justin kuri radio nitwa Kizimana Justin hanyuma nkaba ndu mu Kristo nkaba nkorera Imana mu buryo inshoboza bwo kuvuga ubutumwa bwiza nkaba ndu umugabo wubatse ufite n'abana batatu hanyuma ubwo batatu nyine umuntu wavuze yabo yabyaye mu mubiri ariko twagiye turera n'abana benshi b'umugisha yego hanyuma
nkaba naratangiye cyane cyane wenda ku kumvikana cyane umunsi najyaga gukora kuri radio Umucyo naho abantu bamenye cyane nubwo hari abari banze imbere ariko umuntu ageze kuri radio burya ibintu ibintu birushaho kugera henshi no gusakara mwumvikana kuri radio akamenyekana cyane ubwo rero kuri radio Umucyo niho abantu benshi bamenye niyo mpamvu bakomeza kuvuga ngo Justo ku Umucyo nyamara amaze imyaka imaze kurenga itatu ntakihakorera ariko nanone mu buryo bw'ijambo ry'Imana sinahavuye yego ubwo rero nuko ariho abantu benshi bamenyeye bananzi kandi twahakoreye umurimo w'Imana wo kuvuga ubutumwa bwiza yego murakoze cyane uyu munsi navuga ko muri kuri Life Radio ndetse na televiziyo ya ADEPR byose hamwe muri uwo mushinga yego twafasha abantu batabizi mbere ko dutangira ikiganiro cyacu nimaze kuvuga ko kiza kuba kimeze reka tubasabe mudufashe gusenga Imana kugira ngo ibane natwe muri umwanya mwiza Imana turagushimiye cyane nowe washyizeho aya mahirwe yo kugira ngo abantu bavuge ubutumwa bwiza binyuze ku miyoboro itandukanye atari ugutegereza ko abantu bajya mu rusengero gusa ahubwo aho umuntu wese ari akabasha kwakira ubutumwa bwiza turagushimiye rero ko mu miyoboro yabayeho habayeho n'iyi Nkunda Gospel Channel kandi ikaba yamamaza ubutumwa bwiza tunasaba kugira ngo muri uyu mwanya mwiza tugiye kugirana ikiganiro mwami mwiza uyobore ari uyoboye ikiganiro ari nanjye tugiye kuganira ndetse nuri ku buhanga bw'ibyuma kandi ibyo tuganira bifashe kandi bizafasha imitima y'abantu urakoze rero byose byo kubwa icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen twahera rero mu kiganiro cyacu impamvu z'ibyiringiro niko navuze cyangwa se impamvu y'ibyiringiro byacu muratwinjiza muri icyo kiganiro mudusobanura ibyo byiringiro ubundi dufite nibi murakoze cyane ubundi iri jambo ibyiringiro ri ikunda kugora abantu kandi nubundi risa n'irigorana kuko buriya hari amagambo menshi ari mu ishingiro ry'ubutumwa bwiza no kwizera kw'abantu asa najya gusa kenshi na kenshi bikagorana rero iri jambo ry'ibyiringiro buvuze ikintu gikomeye ngo impamvu y'ibyiringiro Petero ngira ngo niwe wanditse ngo dukwiriye kuba duhora twiteguye ari amagambo yanditse yandikira abakristo mu gice cya gatatu mu rwandiko rwe rwa mbere uhere ku murongo wa 14 haravuga ngo icyakora nubwo mwababazwa bahora gukiranuka mwabamuhiriwe ngo ntimugatinye ibyo babatinyisha kandi ntimugahagarike imitima ahubwo mwubahe ubwo ni ku murongo wa 15 ahubwo mwubahe Kristo mu mitima yanyu ko ari we mwami kandi mube mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro mufite ngira ngo nahangaha cyane no kuvuga ngo mube mwiteguye iteka ubwo tugomba guhora twiteguye iteka gusubiza umuntu wese ubajije impamvu z'ibyiringiro byacu kandi ngo mukabikora mufite ubugwaneza mwubaha kandi mufite imitima itabacira urubanza utabacira urubanza nubwo ngo umuntu atari mu byaha ngo kugira ngo nubwo abasebya batuka ingeso zanyu nziza zo muri Kristo bamware ibyiza ngo nuko mwababazwa bahora gukora ibyiza niba ari by'Imana ishaka kuruta uko mwababazwa babahora gukora ibibi numva rero aya ni amagambo akomeye cyane kuko udafite ngendeye ku magambo Petero yanditse mu byukuri udafite ibyiringiro burya ntiwanakwemera no kubabazwa ariko ndagira ngo wenda tubanze dutekereze kuri iri jambo ryitwa ibyiringiro kuko ibyiringiro ni ikintu gikomeye ugiye kureba usesenguye neza wavuga ko ibyiringiro ubundi ari nk'icyizere cy'ibyo umuntu azabona umve ko ari ibyo umuntu azabona ntabwo ari ibyo wabonye cyangwa se ufite ni ukuvuga ngo ni ibyo uzabona ariko uyu munsi wa none bigize gute ubwo ni ubwo ko bidahari ariko akaba ari nk'amakuru ufite mu busobanuro nkunda kuvuga ngo bitewe n'amakuru ufite wakiriye mu mutima wawe ni ukuvuga ngo umutima ukayakira kandi ukumvura yakiriye
ndetse ukumva ni meza kandi umutima wako yakina ndetse ukahita uyubaka ukayishingikirizaho kanizera ko arayukuri cyane nubwo ngo none ukagenda ukabigira nka fondasiyo y'ubuzima bwawe ikintu wubakiyeho cyangwa wubatseho noneho rero iyo tugeze mu bya gikristo turavuga nyine ngo amakuru kubizera tuyavana hehe nubwo ngo ibyiringiro byacu ko bitewe n'amakuru twakiri ayo makuru twayakuyeho cyangwa tuyakura hehe tuyakura mu ijambo ry'Imana ko mu ijambo ry'Imana niho dusanga amasezerano adukomeza bigatuma ibyiringiro byacu byose tubishyira mu Mana nubwo ngo ubundi ibyiringiro byose nimvuga byose umbe ko ha ubwo nokuvuga ngo turaza kugira ikintu tuvuga ku impamvu tuvuze ngo ibyiringiro byose ibyiringiro byose ubundi bishingira ku hazaza umuntu afitiye ikizere kubera impamvu kuri iyo ntambwe ya mbere twumvise ko ibyiringiro bidashoboka nta makuru yabonetse ntabwo byashoboka nta makuru yabonetse buriya nusoma mu Batesaloniki ari ahantu Paulo yandikiye Abatesaloniki ababwira ngo ntabwo dushaka ko mutamenya iby'abasinziriye ngo mutababara nka babandi badafite ibyiringiro nubuga ngo urumva na makuru agiye kubaha kugira ngo babashe kugira gute bakomere kandi arabahesha iki arabahesha ibyiringiro ayo makuru arabahesha ibyiringiro nukuba rero ngo amakuru y'abizera yo tubonye ko bayakura mu ijambo ry'Imana burya niho aturuka usomye muri Yeremiya igice cya 29 murongo wa 11 ubona ko hari ubuhanuzi bwa Yeremiya yoherezaga abantu bari Babuloni barajyanywe ibabuloni bari barihebye cyane bafite ibibazo cyane abaha makuru y'Imana ivuga ku buzima bwabo ndetse na nyuma yaho arangira abwira ngo rega nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro nubwo ngo namagambo aje kubakomeza ashingiye kuri ya makuru yose ababwiye nuko rero ngo buriya umuntu ufite ibyiringiro arakomera akomera mu mutima iyo urebye mu gifaransa aho habamo amagambo abiri kandi yose mu kinyarwanda ndetse no mu cyongereza bavuga babyita hope ariko mu kinyarwanda nabwo bikaba ijambo rimwe ibyiringiro ariko mu gifaransa bagatandukanya amagambo abiri espoir na espérance habaho espoir na espérance noneho espoir ne baravuga ko ni le fait d'espérer non d'attendre quelque chose avec confiance nubwo ngo hari ikintu tegereje ariko na confident cyane rwose nukuvuga ngo ni ikintu kijyanye no gutegereza harimo ikintu cyo gutegereza ariko gategereza ufite confidence ufite ikintu kiumva kihamya mu buryo bukomeye noneho mu cyongereza bavuga ko umuntu abategereje icyo bita positive outcomes nubwo ngo ni positive outcomes ubutegereje ikintu kiza utegereje uko ariko wagira kuri espérance bakakubwira ngo ni personne ou chose qui est l'objet de cette attente no kuvuga ngo ushobora ufite ibyiringiro yego sibyo ariko nubwo ufite ibyiringiro ufite ahantu bikura aho hantu bikura ni hehe sinzi kufite ibyo wiringiye ubwishingikirizo bwabyo buraturuka hehe niyo rero noneho iza ikaba espérance no kuvuga ngo espérance rero iruta iri plus profonde kurusha espoir ngira ngo ni nayo abizera ubwo akenshi rimwe na rimwe banagendera ko igituma natwe twize nuko wenda turaza kurushaho kubyumva cyane reka tusena bakomeza tuvuge hande twavuze ngo ibyiringiro byose ufite ibidasobanuka kakanya biragenda bisobanuka gatoya ubundi habaho ibyiringiro bizima ariko hakabaho n'ibyiringiro bipfuye niyo mpamvu twavuze ngo ibyiringiro byose ibyiringiro bizima byose birategereza ibyiringiro bipfuye nabyo bigize gute nabyo birategereza nabyo birashyika se mu buryo bumwe cyangwa ubundi bishobora gushyika ariko turavuga impamvu bimwe ari ibyiringiro bizima ibindi bikaba ibyiringiro bipfuye ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ibyiringiro bipfuye ni bya bindi abantu bashingira
ku mafaranga bya bindi bashingira ku bantu ni bya bindi bashingira ku bakomeye ku mashuri ku miryango umuntu ashobora kwiringira ubwiza bwe umuntu ashobora kwiringira imbaraga ze umuntu ashobora kwiringira intwaro umuntu ashobora kwiringira amaboko zarebo imwe n'ibingi byose impamvu tuba ko ari ibyiringiro bipfuye turaza kubona ko bihabanye n'ibyiringiro bizima kuko ibyiringiro bizima byo byo biba bishingiye ku mana sibyo nkuko ngo babishingiye ku mana hari ibyiringiro dufite ariko tubishingiye cyangwa tubikura he tubikura mu mana nta handi haza gutandukanya espoir na esperance no kuvuga ngo ibyiringiro bipfuye byo bishingira ku bintu bisanzwe kandi bishobora kuhinduka ushobora kwiringira amafaranga ntagira ikintu akumarira ushobora kwiringira amaboko y'abakomeye ntagira igihe bakagutera umugongo cyangwa nabo bakagira ibibananira ushobora kwiringira ubutunzi bukayoyoka ushobora kurwara ukavuga uti ntacyo mfite ubutunzi ndajya mu Buhinde ntacyo ndajya muri Amerika ndivuza ahantu hose hashoboka ugasanga ntibikunze ariko mu by'ukuri wari wiringiye bwa butunzi wari wiringiye amafaranga ko ari bugira ikintu agufashe haraho amashuri atagira ikintu akora hari iby'imiryango yagufasha ariko hariho imiryango haraho imiryango igerekananirwa umuntu ashobora kwiringira ubwiza bwe ibikenshi iyo tuvuze ubwiza dukunda kuvuga iby'abagore n'abakobwa umuntu ashobora kwiringira ubwiza bwe agasuzugura akagira ngo tateshanjye ndi mwiza akazarinda akubita 50 kubera yiringiye ubwiza bwe ntiyagira imico ikwiriye ntiyubaka ku mana ntiyareba ku mana umuntu akiringira amaboko abantu bajya biringira amaboko bakabona barihagije kubera iki kuko biringiye amaboko bubatse ku maboko yabo nyamara hari igihe amaboko aba ubusa ariko ibyiringiro bizima byo bishingiye byubakiye ku mana uwiteka nyir'ibihe ugena ibihe nyir'ubutware bwose nyir'ubushobozi bwose wahundi ubasha no kutubabarira ibyaha wahundi uzaduha kubaho iteka tukabaho neza kuko ibyo nabyo biri mu byiringiro dufite ubwo nituza kugera ku byiringiro ni ibi harimo nuko tuzabana na iteka ryose ibyo byiringiro turabifite kandi dukura muri ya makuru twavuze yego imana ntihabwe icyubahiro mwene ibyo byiringiro ibi byubatse ku mana ntibitsindwa ntibikoze isoni ntibikoze isoni ntago birangira ntago birangira kandi ibyo byiringiro kubera iki bitakoze isoni kubera iki bidatsindwa nuko byubakiye ku mana ishobora byose imana idakoza isoni wowe ifite ntaganyeganyega rero utugarutse kuri ba bandi bafite ibyiringiro bipfuye bubakira ku mafaranga n'ibindi bibiliya iravuga ngo ni zaburi ya 28:8 haravuga ngo abandi ngo bamwe biringira amagare ngo abandi bakiringira amafarashi ngo ariko twebwe tuziringira Uwiteka Imana yacu urumva umuntu yiringira amagare yiringira amafarashi yiringira amaboko yiringira imbaraga z'abantu yiringira ibyo byose bifatika ariko hari aho bigera bigahinduka ubusa ariko niwiringira Uwiteka akaba ari we ibyiringiro byawe byose biri muri we ntago uzigera ukorwa n'isoni Imana yacu nitugirire neza amen muri zaburi 125 baravuze ngo abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni ngo ntago bashika kunyeganyezwa ngo ahubwo horuhamye ngo nk'uko imisozi gose Yerusalemu ngo niko n'Uwiteka gota abantu bandi bafite ibyiringiro muri we bafite uburinzi mu mana barashinganye mu yandi magambo batwavuga ngo barashinganye yego Imana ntihabwe icyubahiro amen dukomeza akabazo wenda muri iyo muri ako gace ka mbere twari tuvuze ese ayo makuru atangwa nande kuko muri iki gihe navuga ngo Alexis dusabe ageze kuri baravuga ngo umuyoboro agenda avuga ku buryo ngo umuha amakuru ngo nibyo bituma adacogora n'ibindi nk'ibyo uyu munsi amakuru abantu bubatseho arahagije cyangwa se arizewe ku buryo umuyoboro bari kuvomaho urizeye ku buryo kuko twumva uyu munsi hariho inyigisho hariho ubuhanuzi hariho n'iki ayo makuru uyu munsi abantu bafite arizeye ku buryo yaba hesha gushika muri bya byiringiro tubonye cyangwa mwibubatse ku byiringiro nabyo bipfuye kubera amakuru bakiriye ubundi twavuze ngo amakuru y'abizera amakuru y'abantu b'Imana ava ahangaha mu ijambo ryayo
na hanga hatruk hirya yaho nibishoboka hirya yaho ni ibindi by'abantu hariho abantu rero nkuko ubivuze uti twumva inyigisho nyinshi kenshi n'abantu benshi bajya bitwaza bibiliya ariko bagacurika cyangwa se bakangiza cyangwa se bagatentebura abantu mu byiringiro byabo bitewe n'iki bitewe nuko ibibiliya bayigira urwitwazo gusa ariko ugasanga ntibavuga ibiri muri bibiliya ugasanga ibyo bigisha ni ibyabo ni ibitekerezo by'abantu ni ibyiyumviro by'abantu ni ibintu biraho ngaho bahimba bagakubitaho ibindi bakabyitirira imana ko ivuze bakabishyira mu buhanuzi bikagenda bikubika bikagenda bikubika kwizera kwa benshi kubera iki kubera ko niba nje nitwaje ibiriya kaza nka guhanurira nti ugiye kubona ibi nibi ibi nibi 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 warangiza ntubibone hari gihe uzazinukwa abantu b'imana hari gihe uzazinukwa imana hari gihe uzarambirwa urugendo wenda wari waratangiye kubera iki kubera ko bakuhaye kwishingikiriza ku bindi bintu bidahari cyangwa bitariho cyangwa bitava ku mana cyangwa se bitava mu makuru aturuka ahangaha kubera ko umuntu araza akavuga agasoma nk'ijambo rimwe yarangiza akavuga ibintu biterekeranye akabicurika akabicurikanga ngasanga aratanga amakuru atariyo niyo mpamvu burya nyakunze abakristo b'ahantu bitwa Beroya nimusoma mu byakozwe n'intumwa ngo bajyaga bumva ubutumwa abantu bakabazanira ubutumwa bakaza bakabigisha ngo ariko ngo abo bantu bagenda ngo nabo ngo bakagenda bagacukumbura ngo bakajya mu byanditswe ngo kugira ngo barebe niba babandi ibyo bababwiye bihuye n'ibyanditswe byera niyo mpamvu rero buriya dukuriye cyane kwishingikiriza kuri ibyanditswe byera cyane kurusha ubuhanuzi buri hanze kurusha ibyiyumviro by'abantu abantu batanga ubuhamya butari bwo ugasanga nyuma y'imyaka 2-3-5 tuvumbuye ko bya bindi bavugaga babeshyaga hari n'abakomunisoni bakagira bakavugurura cyangwa se abantu bagahanura ibitariho wumvisha ibya covid bize abantu bavuga bati mu mezi abiri covid iraba igiye ikintu gikwiriye isi yose ati kandi n'ibitaba muzaze kundeba urumva ubusu wajya kumureba cyangwa wajya kubareba hose yakubwira iki ni ukuvuga rero ngo batanze amakuru atariyo kubera ko ntabwo bashingiye ku byanditswe byera bashingiye ku marangamutima yabo bashingiye ku byiyumviro byabo mwene ibyo rero byubika kwizera kw'abanyantege nkeya ku buryo ntabwo duhwanyije imbaraga mu kwizera iyo abantu rero badakomeye baravuga bati po na babandi bariya sibo batwigisha bariya sibo twareberagaho bariya sibo batubwiye ibi n'ibi sinari narakijijwe kubera uriya urumva niba umuntu yarakijijwe kubera wowe warangiza akaba ari wowe umubera ikigusha niho usanga rero twavuze ko habaho kubika kwizera kwa benshi bagatakaza ibyiringiro reka turebe ibyo byiringiro nkuko twagiye tunyura hirya tuvuga ibyiringiro wenda hari uwatwumva akavuga ati none se twebwe ntibihe ubundi ibyiringiro byacu nkuko ari nayo ntego y'ikiganiro cyacu urumva iyo ugiye mu ijambo ry'imana muri bibiliya ikaturemamo ibyo byiringiro bishingiye ku mana yacu ko ariyo twubakaho ariyo dushingiraho ibyo byiringiro dusanga ko twavuga ngo ni ubwa mbere twavuga nk'ibyiringiro by'agake ufite ibyo byiringiro ni byinshi ni byinshi niho twavuze ngo hariho espoir na esperance ibyo byiringiro biratandukanye ni byinshi ariko bimwe tubishingira hano mu isi kuko dugifite ubuzima muri ubu buzima twizeye iki muri ubu buzima twiringiye mu iki ariko kandi hirya y'ubu buzima naho hari iki rero ngo muri ubu buzima rero dufite ibyiringiro by'ubutabazi mu mana ntabwo tugenda twizeye dushingiye ku ijambo ry'imana dushingiye ku masezerano y'imana dusanga ko imana itubwira neza ko itazadutererana itazaduhana itazadukoza isoni ibyo rero biduha ibyiringiro by'iki biduha ibyiringiro by'ubutabazi ubu iyo tugendana ibyiringiro by'ubutabazi icyaza cyose tuzi ko imana ihari dushingiye
kuri ya makuru ari mu ijambo yavuze ngo nimunyurano mu mazi nzaba ndi kumwe namwe muzanyura mu migezi ntizabatembana muzaca mu muriro ntimuzashya urumva ayo namagambo ayo namasezerano yabizera babandi bubatse ku mana bafite ibyiringiro byabo muri yo mu mana eh rero urumva twizera cyane ko muri yo bishoboka bihari bihari iyo tuvuze ngo birashoboka nduvuga ngo tuba tubitegereje nk'ibishoboka nk'ibiriho nk'ibiriho ariko bitariho ubu ariko bizaza nduvuga ngo tugera ibyo byiringiro by'ubutabazi tukagira ibyiringiro byo kubona ibyasezeranijwe dufite ibyasezeranijwe tuvana muri ya makuru tukizera tukiringira ko ibyo byasezeranijwe bizagira gute bizasohora tutitaye imyaka ishize uko ingana tutitaye kuri situation turimo tutitaye ko tubone ndari ibintu bikomeye tutitaye ku kigero tugezeho tudufite ibyiringiro byo kuzabona ibyo byasezeranijwe dufite ibyo byiringiro dufite ibyiringiro cyane n'uwo kwizerwa kandi yizerwa ibihe byose ndetse tubasha no kugira ibyiringiro byo kuzongera kubona ibyiza mu gihe dufite ibihe bibi dushobora kugira ibihe bibi ariko tukagira ibyiringiro uzi yobu yaciye mu bihe bikomeye cyane aca mu bihe bikomeye yubahaga Imana ariko aza kugira ibyago satani aramusaba ibintu byose biragenda bimushiraho urubyaro rumushiraho ibintu byose inshuti zimuvaho ariko wibuka ukuntu yaganirije babacuti be za nshuti ze zamusuye zigatangira kumushinja zigatangira kumubwira ko yakoze ibyaha yongere yunge n'Imana akisobanura bakananirwa kubyumva yego ibuke ageze mu gice cya 14 ku murongo wa 7 yaravuze ngo erega hari ibyiringiro uyuko ni igite gitemwe cyakongera kigashibuka ndetse kikagira amashami y'ibitono ngo nubwo umuzi wacyo wumira mu butaka ngo ni igice cyacyo kikomera mu mukungu ngo ariko iyo cyumvisha amazi kirongera kigashibuka ndetse kigatoha nk'igiti kikiri gito urumva yarafite ibihe bibi ariko afite ibyiringiro ku ibyiza bizaza cyane ubungubu niho yigiranyije igiti cyatemwe igiti cyacu kirimo cyumire mu mukungugu ariko ko kizumva amazi ari igihe wenda imvura izagwa hari igihe bazacyuhira hanyuma kikongera kikamera kikongera kikazamuka kandi kikagira ibihe byiza kikongera kigatoha nk'igiti kikiri gitoya yego uko rero niko umuntu ufite ibihe bibi ariko wubakitse ufite ibyiringiro yiringira ko Imana izongera kurema ibihe byiza kandi kwavuze ngo mwene ibyo byiringiro ntibikoze isoni uzakurikirana amakuru ya Yobu yamaze kwatura aya magambo mu gihe cyakurikiyeho byagenze gute Imana yaramushumbushije yongera imuha urubyaro igiye no kumuha ubutunzi ngo ikagenda ikuba kabiri Imana ntihabwe icyubahiro none rero ibyo ngibyo kenshi ibyo nibyo mwisi ariko dufite n'ibyiringiro byo kuzabana n'Imana iteka ryose hirya y'ubuzima turimo nyuma y'ubuzima dufite ibyiringiro byo kuzabana n'Imana iteka ryose ni nabyo byakomezaga batubanjirije yaravuze ngo naho napfa nzapfa nyiringira ahandi yaravuze ngo nzi yuko umucunguzi wanjye ariho ngo kandi ko amaherezo azahagarara mu isi ngo kandi uruhu rwanjye nirumara kubora ngo nzareba Imana ngo mfite undi mubiri ngo kandi nzayireba ngo amaso yanjye azayitegereza ntimugire ngo ndavuga yundi ngo ahubwo numva umutima wanjye ngo umarwa n'urukumbuzi buriya ngo ndabatubanjirije uzasome mu rwandiko rwandikiye Abaheburayo ni amagambo nkunda cyane bibiliya igirondora amazina y'abamwe amazina y'abamwe bakayavuga kwizera kwatumye ariko akagera ahantu akavuga ngo abo bose ni Abaheburayo 11 uhereye ku murongo wa 13 ngo abo bose bapfuye bakizera ngo bataragahabwa ibyasezeranijwe ngo ariko babiroraga biri kure ngo hanyuma bakabyishimira ngo barangiza kubyishimira ngo bakatura ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi noneho rero agasobanuro ngo bavuga batyo berekana yuko bashaka gakondo ngo ndetse iyo bakumbura iyo bavuyemo babaronye n'uburyo bwo gusubirayo ngo ariko noneho barashaka gakondo iki gihugu kuba cyiza ngo niyo gakondo yo mu ijuru ngo nacyo gituma n'Imana idakorwa n'isoni ngo zo kwitwa Imana yawe urumva ibi byiringiro bari bafite byo kuzabana n'Imana iteka mu bundi buzima butaruga hano mu isi bwababeraga inkomezi iryo jambo hari ntitwarivuze ariko twakagombye kuba twarivuze yuko ibyiringiro bitubera inkomezi muri ubu buzima bikatubera inkomezi muri ubu buzima Imana yacu nitugirire neza ndumva
ndumva hari nta gukomera nubwibazo cyane cyane kuko ubwo wenda ubwo byahita bitwinjiza mu kuvuga ku mumaro w'ibyiringiro kuko buriya umumaro w'ibyiringiro reka tuvuge ngo ubwa mbere umumaro w'ibyiringiro utuma tugirira Imana icyizere no mu bihe bibi mu bihe bikomeye tukagirira Imana icyizere uzasomeye saa igice cya 50 ku murongo wa 7 harabwo ngo kuko umwami Imana azantabara nico gituma ngo nico gituma ntamwara ngo ndese nico gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare urumva nakamwaye ariko ariko kuko umwami Imana azantabara none se arabikuraho kuko umwami Imana azamutabara ni byiringiro avana muri ya makuru ya makuru arambwira ati weye cyane none urumva akomeje kugirira Imana icyizere ijambo rikomeye kugirira Imana icyizere impamvu uvuga ko kugirira Imana icyizere abantu batentebutse ntabwo bagirira Imana icyizere iyo wamaze gutentebuka utagikomeye mu byo kwizera ibyiringiro byaragiye ntabwo ushobora kugirira Imana icyizere ahubwo uzasanga umuntu avuga ngo Imana yarantaye ngo Imana ntikinze ngo Imana ntikinyitaho ngo Imana yirebera abandi Imana isigaye ari abarunaka we akayikuraho ariko uyu nguyu ufite ibyiringiro ahora afite Imana icyizere agera no mu bihe akavuga ati nubwo bikomeye ariko Imana yacu izaza ye guceceka Imana yacu izaza uko byagenda kose ntago izigera inkozi isoni kuko umwami Imana azantu nicyo gituma ntamwara ngo nicyo gituma nkomera nakamwaye ariko si mwara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso hanjye nubangura kwa mu maso hanjye niyumanganye sinzane byacitse simere nkaho byakomeye nishaka nshinyiririzemo ariko kuko umwami Imana azagira gute kuko umwami Imana azantaba numva rero bituma umuntu akomeza kugirira Imana icyizere haba nubwo haba ari mu bihe bibi icyakabiri bituma uyu muntu abaho amahoro atuje nta stress kandi mu gihe wenda imitima y'abandi yahagaze yahungabanye ibintu byakomeye byakomeranya abantu ariko bakajya mbwira ati wese ibyabaye ntiwabibonye ariko ugasanga we yaratuje nta stress kubera iki afite ibyiringiro mu Mana bati Imana yanjye irahari urumva bati Imana yanjye irahari Zaburi twigeze kuyivugaho 125 yaravuze ngo abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni ngo utabashika kunyeganyezwa urumva ntubashika kunyeganyezwa ariko niki cyerekana se ko utabashika kunyeganyezwa nuko haba hari ibintu byanyeganyeje biba byaturutse impande zitandukanye bikanyeganyeza ariko umusozi ugahora uhamye ako uyu muntu ufite ibyiringiro suka batahuye n'ibimunyeganyeza ahubwo ameze nk'uyu musozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa ngo ahubwo uhore uhamye iteka ryose niki gituma rero ubuhamye si uko ibinyeganyeza bitaje bya bindi byanyeganyeje abandi nawe byakugezeho ariko umeze nka wa musozi kubera iki kubera ko ukomejwe no kugira ibyiringiro ngira ngo birumvikana cyane ikindi umumaro w'ibyiringiro umuntu ufite ibyiringiro ntagapfa gusubizwa inyuma n'ibigusha ndavuga muri kwa kwizera ntasubizwa inyuma n'ibigusha ntasubizwa inyuma n'imibabaro ntasubizwa inyuma nuko wenda yatezwe imitego uya aho ari hose nta kintu kimusubiza inyuma kubera kuba afite ibyiringiro mu Mana na ka kantu twavuze hejuru ngo ayifitiye icyizere oya ntago ari busubira inyuma abandi bari busubira inyuma batakaje ibyiringiro ariko we ntago ari busubira inyuma abamo Kristo bababwira ati nzira mucamira imintara oya reka utuvuge no muri Bibiliya Basaduraka Meshaki na Abedenego naho yadukize harabuze bati turabizi neza ko Imana yacu dukorere basha kudukiza ariko kandi nubwo itadukiza ugeze wagira ngo babuze ngo naho itadukiza kuko bari bazi ko wenda hari igihita itari bubakize ahubwo bari bamaze ahubwo barabwiye bati bari bamaramaje ubwo gusa baramubwiraga bati bibayeho kuhitana dukiza ntugire ngo twapfukamira ibigirwamana byawe urumva ntabwo yasubizwa inyuma n'akantu kari ko kose Danyeli bagiye kwiga se ku ishuri mu ishuri rya Nebukadineza ntabwo byibuka bagambiriye kutiyandurisha ibyo kurya by'ubwami nyamara urebye ubuzima bwaho wabona ko ntabwo umuntu yakomeza inzira y'Imana ngo bikunde ariko bo baravuga bati no ntabwo tuzabe nta mpamvu yo gucogora tuzakomeza inzira kandi Imana tuyifitiye icyizere niyo mpamvu bavuze babwiye wa wundi wari washinzwe ngo bagerageze ngo abahe ibishyimbo binywere n'amazi mu minsi 10 hanyuma azabareba azareba uko bazareba ubwo se mu minsi 10 ubundi gutunzwe n'ibishyimbo n'amazi wakwiringira ariko urumva ibyiringiro byawe biri mu Mana yego noneho mu Mana harimo ibihe byiringiro harimo ibyiringiro by'uko ibyo badafite
ibitarimo ibitarimo mu bishyimbo ibitarimo mazi ama vitamine amaki ibintu byose za calcium ibintu byose umuntu ukenera ba imumana birimo imumana birimo kandi bari bayizi nk'Imana igira neza wenda nimba ari manazi naho byigeze bibahandi hadi nige umva iyo bimeze gutya ibyo byabaye ibyabaye handi ibyo ntagabire by'ubukirimo kuko Imana uwifitiye ikizere cyose reka tuvuge twihuta kugira ngo umwanya wacu udashira tuvuge irindi jambo yuko umumumaro w'ibyiringiro byacu kuba afite ibyiringiro bituma mu mwuka umuntu ahorana ububyutse umuntu ugira ibyiringiro ahorana ububyutse iyo adacogora mu byiringiro bikaba bihari ibihe byose ahorana ububyutse kandi ubwo bubyutse bukagumaho ute kubera iki iryo jambo rirabwe kuvuga ngo bugumaho kuko baravuga ati nta muntu uhora mu mwuka ibyo ni iby'abantu batekereza kubera ko dufite ubuhamya bw'abantu benshi atari wenda no mu batubanjirije bakera ibiri bivuga ariko no mu bantu twabayeho tuzi twabugiye tukurikira ubuzima bwabo tukabukurikirana bakarinda bitahira ubona ko batigeze bacogora kubera iki kubera ibyiringiro bagize ibyiringiro bigatuma nubwo bagera mu bihe bibi ariko bagakomeza ibyiringiro bakagera mu bihe bibi bagakomeza ibyiringiro bakagera mu bihe bibi bagakomeza ibyiringiro kandi ubwo bihe bibi burya bisimburana n'ibyiza yego kuko niko ubuzima bwubatse rimwe uyu munsi byagenze neza uyu munsi ndagukomeza ariko nanjye ejo nkagukenera ngo nawe nkomeze ariko ugasanga ibi byiringiro bituma umuntu ahorana ububyutse ubwo bubyutse kandi bukagumaho hari muri Yeremiya igice cya 17 ku murongo wa 7 kugeza no kwa 8 niho havuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka Uwiteka akamubera ibyiringiro ngo wazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi hafi y'amazi aho ngaho noneho akakivugaho amagambo ane ubwa mbere ntago kizatinya amapfa nacana urumva ana amapfa nacana ntago kizayatinya urumva se kirahindutse se oya cyo ntago kiri buyatinye ibindi biti biri buyatinye biri butinya amapfa bigende bimuhondo bigende byume ariko cyo ntago kiri butinye amapfa ashaka ze ashaka rorere cyo ntago kiri buyatinye kabiri ngo ikibabi cyacyo kizahorana itoto gihora gitoshye urumva hari ubwo gihindurwa n'ibihe urumva cyo kirakomeza kiracyakomeje ibihe byiza urumva ngo gikomeje ibihe byiza gatatu ngo ntago kizita ku mwaka wacanyemo amapfa nk'ahandi abantu bajya muri byacitse bitewe ibihe birakomeye we ubu ngubu se noneho ubuse umwaka utaha uzagera ubuse uku kwezi kuri bushire ubuse se ubu ngubu yewe ugasanga ariko cyo kubera ibihe byiza cyo kikomereza kwibera mu bihe byiza ntago cyita kubivugwa kubivugwa kubiriho kuri byacitse cyo gikomeza ngo ntago kizita ku mwaka wacanyemo amapfa ntago kizigera kiwitaho ntago kizita kuri byacitse y'abantu ntago kizita kuvuga ngo ibihe ngo byabaye icyakane ngo kizakomeza kwera imbuto zacyo urumva kizakomeza kwera imbuto zacyo mu gihe cyacyo nubwo ngo igihe cyose uragisanga n'iki imbuto ariko wibuke ko atari igiti ahubwo ni umuntu wizera Uwiteka Uwiteka akamubera va ku giti rero ni umuntu ahangaha uvugwa ntago azatinya amapfa yacanye amapfa yo mu mwuka nacana we ntazaba byitaye ni ukuvuga ngo azahora atoshye mu byiringiro mu buryo bw'umwuka azahora atoshye ntago zita kuri byacitse wazakomereza bya bihe byiza azakomeza kwera imbuto igihe cyose uzamukenera uzamusangana imbuto izo mbuto z'umuntu ni imbuto z'agakiza z'ufite ibyiringiro imana nitugirire neza hanyuma wenda reka tuvuge irindi jambo wenda turi nayiherukireho ni uko ibyiringiro bituma umuntu atabaho mu bwoba n'agahinda uzasanga hari abantu babayeho mu bwoba ni naryo rya jambo burya Pawulo yabwiye bariya Abatesaloniki ntago dushaka ko mutamenya iby'abasinziriye ngo mutababara mutagira agahinda mutagira ubwoba nk'aba bandi badafite ibyiringiro rero ngo umuntu rero ufite ibyiringiro ntago abaho mu bwoba uzasanga hari abantu agahinda katwaye agahinda karabatwaye ubwoba bwarabatwaye abaho mu bwoba gusa ahora yikanga agakomye arikanga uzarebe n'abakristo b'iki gihe
imbebe iratambuka ati barayintumye we ese bwo bayigutuma ufite ibyiringiro irakugirira urumva to ugasanga hari abantu bahora n'ubwoba ikibabi yari bari munsi y'igiti ikibabi cyamanuka ati mana wati none ibi birasobanura iki we ugasanga ubwoba bwamwishe ngo ngiye kureba umufazi w'Imana ambwire icyo bivuze ya abandi ugasanga bafite agahinda barahorana agahinda kubera iki ntaki bakomeza bafite ariko iyo umuntu afite ibyiringiro aho hose arahatambuka kandi akahatambuka neza niyo mpamvu rero buriya umuntu ufite ibyo byiringiro bizima ko twavuze ngo nibyiringiro bizima kuko nibipfuye twabibonye niwe uri bubashe guhagarara agahamya nuri bubashe guhagarara agashikama yagize n'ibihe bibi akaba yagize n'ibihe bibi mu buryo bw'umubiri ariko ugasanga yashikamye buriya ibundi umuntu ufite ibyiringiro agaragazwa niki niki kigaragaza ko umuntu wundi afite ibyiringiro wenda no uretse no kuvuga wenda no kumumaro w'ibyiringiro ariko burya hari ikintu kigaragaza umuntu ufite ibyiringiro kenshi uzamusangana ibyishimo yego uzamusangana ibyishimo atari igihe wenda cyo kwishima ariko ugasanga afite ibyishimo biva he biva mu byiringiro afite bya bindi akura muri ya makuru ko yamenye ko hari imana hari imana y'ibihe byose itegeka ibihe igenga ibihe nyiri ibihe ibigena uko ishaka byaba byacuramye akavuga ati okay byacuramye ariko irahari ejo izabicurukura urumva to ugasanga rero no mu gihe wenda yakagombye kuba atishimye ariko ukabona arishimye bizarangwa n'iki cyangwa azarangwa n'iki kizabigaragaza bya byiringiro ni uko azahorana urukundo yego umuntu ufite ibyiringiro azagaragarira no guhora afite urukundo mu buryo butandukanye ntabwo mfite umwanya wo kujya gusobanura ngo urukundo gutya na gutya ikindi ni mukwatura kwe kandi ashize amanga umuntu ufite ibyiringiro ntabwo yatura nk'umuntu udafite ibyiringiro akubwira ngo nakigenda udafite ibyiringiro akubwira ngo byacitse udafite ibyiringiro urabaza utamakuru wapisha nakigenda ahora ari nakigenda niyo yariye aba afite ubwakwesha atazarya niyo afite konti byibushya ataka kimwe n'abandi cyane ni ukubara bukeye ni ukubara ubukeye ariko umuntu ufite ibyiringiro yatura kwatura kwiza ntabwo ntakavuga ngo byakomeye byacitse nakigenda kubera iki kubera ko amakuru afite akura hahandi aramubwira ko muri byose hari imana iri hejuru ya byose ibigena kandi hari imana ihindura ibintu hari imana ihindura amateka hari imana iri buzika ikabyivangamo mukagendana ibirimo wagera hari inzitizi ukiringira ko iri buzikureho waba hari ingorane runaka ukiringira ko iri bugire gute iri buzikemura ikazirangiza imana itugirire neza rero ikindi nanone kibigaragaza ni ukwihangana k'umuntu umuntu ufite ibyiringiro arihangana umuntu ufite ibyiringiro arihangana niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo hahirwa umuntu wihangane mugerageza kuko namara kwemererwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ubundi uba ufite ibyiringiro ni nawe uzaragwa ko ibyo byiringiro byo nibyo bizamujyana bikamugeza kuri expectations ibyo amaze igihe kinini yiringiye cyane ibyo yiringiye ibyo yizeye ibyo yategereje igihe kirekire kandi abantu basobanukirwe tugerageza nawe arabizi yuko ibyo twiringiye bifite imbaraga cyane arabizi niyo mpamvu igihe cyose azana urucantege agashaka kubigukuramo agashaka kubigukoropamo kugira ngo usigare uri igipampari cy'aho ngaho noneho usange yagutwaye wabaye nk'abandi bose abanza kugukuramo bya bindi uzabe burya na Eva ajya gukora icyaha satani yarabanje araza mukuramo ibyo ari bimurimo ngo harya amakuru yari asanzwe ayafite ariko arangije araza aramucanganyikisha aravuga ngo harya imana yavuze gute ngo imana yaravuze ngo nti urumva araza aramuvangira ngo arangije ngo wa mugore ngo ahita abona ngo zambuta ari nziza ngo ahita ajya kurya kubera iki yabaye yamukuyemo ibyo ari bimurimo
niyo mpamvu rero Satani mu mastrategi akoresha cyane muri iki gihe akoresha inyigisho zipfuye agakoresha abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo bagukuremo ibizima bagushyiremo ibintu biri aho ngaho by'ibicupuri noneho nurangiza uzatentebuke kubera ko uzawumaze kuvamo ibyagukomezaga mu by'ukuri dore abantu nibita ku ijambo ry'Imana bakubaka ku ijambo ry'Imana nta kizatuma badakomera mu byo bizeye ibyiringiro bizabakomeza murakoze cyane ikibazo cy'amatsiko yurebye abakristo wenda ni twigeze kumoza ku nyigisho n'uburyo bameze nibyigishwa n'ubuhanuzi turi mu gihe cya bavuga ngo ni digital era igihe cy'ikoranabuhanga cyane biroroshye ubuhanuzi buragera ku bantu inyigisho ziroroshye ko zigera ku bantu ubu dushobora kuba turi kuganira n'umuntu uri muri Amerika cyangwa uri muri Australia n'andi ubona abakristo bategurwa ku buryo bahagarara muri ibyo byiringiro koko ngo babe biteguye guhamya iteka ryose impamvu z'ibyiringiro byabo cyo niki kibazo cy'amasaha oya ndakumva cyane buriya ni nko kumbaza ngo mbese abakristo b'iki gihe bashobora kumera nka Saduraka Meshaki na Bedenego abakristo b'iki gihe bashobora guhagarara nka Danieli wemeye kushyirwa mu rugo bashobora gusohoka mu cyumba nka abakristo b'iki gihe bashobora guhagarara nka ba Paulo bagahamya cyangwa ba Petro batotejwe n'abandi bahoraga bavuga ngo ko biteguye gupfa kubw'umwami wacu Yesu Kristo mu by'ukuri biragoye muri iki gihe impamvu bigoye simvuze ko abo bantu badahari ariko umubare munini cyane ufite ibicupuri baravuga ngo reka tugire ubwenge kandi ubwo bwenge nibwo bupfu unoze ntuzi ko hari abantu bakora icyaha ati tugire ubwenge ati nubundi ejo nzihana ejo nzagaruka bansengere ntago uza abantu bajya bishingira uretse no kuvuga reka tureke n'iby'inkota tureke n'ibyo gucibwa ibihanga tureke n'ibyo gukubitwa tureke n'ibyo gufungwa no mu tuntu tworoheje ese abantu bananirwa utuntu tworoheje niba uzategereza ko inkota nibageraho batazihakana abantu bananirwa kwihanganira akantu gatoya niba uzategereza ko bazabona itanura hari imbere bakabasha kuryinjiramo ntago mu by'ukuri ntago twavuga ngo abakristo b'iki gihe ntago wenda twageneralize ariko icyo twavuga kigaragara bitewe n'ibiriho bitewe n'ibyo tubona nuko mu by'ukuri abantu b'iki gihe benshi abakristo b'iki gihe ni abakristo b'izina ntago ari abakristo nyabakristo bahagaze mu byizerwa by'ukuri kuko bavanze n'ibintu byinshi ariko Bibiliya iravuga ni ijambo ry'Imana ryabwe Eliya ngo hari ibindi bihumbi birindwi bitapfukamiye bayari nuburyo abantu bose ntibapfira gushira nta majorite abenshi tubona mu by'ukuri ntabwo babasha guhagarara ngo bahamye neza bashikame no mu gihe cy'ibyago no mu gihe cy'amakuba ariko hariho ibihumbi birindwi bitapfukamiye bayari na Danieli ahanura ibyo mu minsi y'imperuka kandi iyo minsi y'imperuka tubona ko twayigezemo igoye bya bihe Paul yavuze ngo biraruhije Danieli yavuze iby'umwanzi uzashyeshyenga abantu akabayobya akabayobesha kubashyeshyenga ariko hazaravuga ngo ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakore iby'ubutwari rero twiringiye cyane ko hariho abantu runaka haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga bashobora guhagarara bagashikama nubwo inkota yaba iri hari bashobora guhagarara bagashikama nubwo inzu y'imbohe yaba iri hari bashobora guhagarara bagashikama nubwo itanura ryaba riri hari ariko si benshi gusa muri iki gihe kubera umudendezo uriho nta n'utuzanira iryo tanura nibyo navugaga niryo tanura nibyo bifungo ntibinahari hari bifunguzi muri iki gihe cyacu hari umuntu ufungwa kuko yavuze ngo mwami Yesu ngirira neza ariko abandi baziraga no kuvuga iryo zina barabiziraga ariko uyu munsi wa none warivuga mu bibi cyangwa mu byiza wamwamamaza mu mafuti cyangwa mu kuri nta ugukoraho ikindi kibazo cy'amatsiko abantu benshi bakunda kuvuga bati
bamwe bakijwe biringijwe ibyo mwisi cyangwa niba navuga barakijwe baje mu matore no mu nsengero biringijwe ibyo mwisi bazi ko mu gakiza mu rusengero haboneka abakobwa beza batiyanduje akaza aricyo kimuzanye hari nuza avuga ati business zanjye bazisengera ukabona ko ari niyo mpamvu ari yo circulation duhoramo bamwe ngo biringiye iby'isi cyane ubona bazagira bazabasha kurenza ibyo by'isi baje bakurike bakareba iby'ijuru koko oya ntago byakunda none se urumva ibyiringiro byabo se nibiye urumva se ari imana ko biringiye bya bindi baje bashaka n'ukuvuga ngo nibyo nakubwiraga ngo abakristo benshi muri iki gihe cyane none tugezemo n'abakristo bizina impamvu ari izina niyi none se umuntu yaje akurikiye uwo mukobwa mwiza yaje akurikiye amafaranga Yesu urumva yakurikiye Yesu ntago bigeze bamubwira igikorwa cyabereye ku musaraba igorogota ntago bigeze bamubwira amaraso ya Yesu yamenetse n'umumaro wayo ntago yigeze amenya imbaraga ziri mu rupfu rwa Kristo no kuzuka kwe ntago yigeze amenya ubutumwa bwiza by'ukuri ahubwo yabwiwe ibindi noneho babimushukiramo ibyo yandi twavuze ngo bafite ibicupuri numva noneho arangije yitwa ko yakiriye agakiza ariko nta gakiza yakiriye nigeze kubona umwigisha umwe arigisha yasomye muri bibiliya arangije ntiyavuga ibyo muri bibiliya avuga amateka ye avuga ibyahe na hehe avuga ibyagiye abona mu buzima avuga iby'ingendo yagenze avuga uko yabonye amafaranga avuga ukuntu yageze mu mahanga avuga iki arangije ati uwizera uwo mwami Yesu umuntu ushaka yaravuze ngo umuntu ushaka gukizwa nini naze musengera ngiye kubona umuntu ahaguruza abantu benshi ndavuga ngo buse aba bantu barakijijwe urumva bakijijwe barashaka kugira nabo bizabagira na mahanga mutima sinzi ni Yesu ntiyigeze amuvuga Yesu ntagahagurutse umuntu ntagahagurutse akurikiye Yesu akurikiye wa wundi yabonye amafaranga yagize gute nawe azi ko agiye gukizwa kubera ko azabona amafaranga ntagakijijwe kubw'ubwami bw'ijuru ntagakijijwe kubera ko amenye umumaro w'urupfu rwa Yesu n'izuka rye nta nubwa bwiwe ko Yesu azagaruka kujyana itorero ibyo ntabyazi urumva nuna bimubwira abakristo benshi iyo umugiye kuvuga ibyo kugaruka kwa Yesu bashobora guhita bitahira bari mu rusengero kubera iki kubera ko ntago ari byo bategereje icyo bategereje ni ukubona business zijya mbere ibyo bategereje ni ukubona abana babo biga amashuri akomeye ibyo bategereje ni ukuzakomera no kuzamuka mu myanya no kubona amapromotion nibyo bategereje nubabwire ibyo kugaruka kwa Yesu uko bategereje kugaruka kwa Yesu ni ibintu bishyashya kuri bo ni ibintu by'ibishyitsi hari amatara urujyamo ukajya kubwiriza watangira kubabwira ibyo kugaruka kwa Yesu ukabona ni ibintu bakakubaza ibibazo ugasanga nta nubwo babizi ntago bazi ibyari byo ntago babisobanukiwe ntago bazi ko Yesu azagaruka ntibazi uko bizamera ntago bazi icyo bibiliya ivuga ku kugaruka kwa Yesu ukabona bameze gutyo se bakabona ko wazanye ibintu bimeze nk'inzaduka no kuvuga ngo ubutumwa bakabwirijwe sibwo babwirijwe ahubwo babwirijwe ibindi byitirirwa kuba ubutumwa bwiza ubwo amatora ntiyahushije intego niba ari byo nubwo ngo rero abantu bahushije mission nuko ngo bahushije intego ntago babwiye abantu ibyo bagombaga kubabwira niyo mpamvu uzasanga hari ihiriri ry'abantu benshi mu nsengero ariko usange n'ibyaha byuzuyemo abasambanyi abasinzi abagambanirana bagira gute baba mu bintu byinshi bibi babayeho ubuzima nk'ubw'abandi bose bari hanze icyo batandukaniyeho gusa bo nuko baza mu rusengero nukubera iki nukubera ko bahawe ibyo batagombaga bahawe ibitari byo bahaye ibicupuri nubwo ngo rero ntago bari abantu nubwo tubita abakristo ntago bari bo ntago baba barakijijwe ntese baba barakijijwe barizereye hehe baba barizereye se mu maraso Yesu ko Yesu ibyaha kandi batarayumvise ntago batarigeze bamenya ayo makuru ntese niho abantu babwira ibyo kugaruka kwa Yesu ukabona ntibabizi rwose nze abakristo benshi iyo batangiye kumva n'ayo magambo barakurakarira barakurakarira uriya nawe ibyazana barakurakarira kubera iki kubera ko barashaka kubabwira ngo irabirangije irabikoze iciye inzira irabiremye bakeneye kuvuga kuri ibyo bamenyereye zareba abantu birirwa mu ruzengero bakajya muri animation ukabona na animation haleluya bagateriza imirambararo bakagira gute umwigisha akaza akabashyushya ati irabirangije
hazo mwigisha muzima uje kubaha amakuru mazima bagasohoka abandi bagasinzira abandi bakaganira urumva abo bantu rero nuzabita abakristo baba muri animation ariko nago ntago mu byukuri ntago imitima yabo ifite ibyo yakagombye kwifite kugira ngo umuntu abe ari umukristo ushitse dusoza niki watanga nka recommendation yaba kubizera yaba kuba muri izo nsengero wavugaga hari abazibamo babanabiza kenshi uko insengero babamo avuga ngo bimaze kuba birenze mu matwi abantu barabyumva ibintu bihora bivuga ngo iraje irabikoze irabirangije hari uruzirimo izo nsengero ariko kandi ari n'ubikora n'ababizi recommendation watanganiye recommendation ndayitanga mu buryo bubiri cyangwa wenda butatu ubwa mbere ndabanza mbwire abigisha ubwo nivuga abigisha cyangwa reka mvuga abashumba abashumba bashinzwe umukumbi bashinzwe itorero kuragira itorero kuragira umukumbi niba ubere maso bawubere maso iyo uragiye intama uzitaho ukamenya ko zariye ukamenya ko za ukamenya yashonje ukamenya yatsumbagiye ko uri buyiheke ukamenya mbese ukayimenya mu buryo bwose nibamenye uyu mukumbi bawiteho bawurinde ibirura kuko ibirura biraza bikinjira bikaza kubibura imbuto nziza iba yarabibwe mu itorero rero icya mbere bamenye ko bakwiriye kugaburira bamenye nibyo bakwire urumva n'umwana warezwe neza umuhindi ryo nziza agakura neza ariko numuha indyombi azanapfa azashorokora narangiza abura ubuzima ni nako abantu benshi babaye mu by'umwuka rero abashumba nibite kumukumbi kandi bamenye ko bawugaburiye ibikwiriye icyo ni icyambere bawiteho be guhugira mu hari ukuntu abantu baba mu ivuga butumwa mu kuvuga ubutumwa gusa ko gushusha ariko bakibagirwa n'inyigisho kibagirwa inyigisho nibabaha inyigisho nzima sibyo urabona ko abantu banatumira cyane barebe naho batumira ko ibyo batanga ari bizima kuko hari igihe uzanga umushumba ari hariya umuntu akaza agakora bya bindi bavuga ngo ni ubusatuza akaza agasatura wa mugani kandi umujumba yicaye hariya ukibaza ubu ngubu kubera icyo adacyaha kubera icyo atirukana ibintu bibi nk'ibi ngibi mu nzu y'imana ukabona abantu babaye nk'indorerezi bakaba nk'indorerezi oya nibareke kuba indorerezi ahubwo bamenye ko umukumbi baragijwe bazawubazwa bawuragire nk'abazawubazwa icyo ni icya mbere icya kabiri aba bantu nabo bigisha ibintu bipfuye burya babikora babizi beze iyo umuntu avuze ngo imana iravuze abayoboye neza ko itavuze ababizi ko ayibeshye ababizi neza ko ayibeshye nubwo babwira abo batabizi ariko ubwe barya bavuze ngo korona ngo mu mezi abiri irabirangiye bari babizi neza ko atari byo nta mana yabibabwiye cyakora wenda bavuga bati hari igihe byahuza nkahita nubaka izina urumva ariko arabizi neza ko abeshye ariko ababibwiwe ntabwo twari tuzi ko agize gute urumva twe ntabyo urumva uhanurirwa ntabizi ariko uhanura agize gute arabizi ko bitavuye ku mana ahubwo bivuye mu bwenge bwe no mu mutima we no mu marangamutima ye abo bantu rero babeshya bakabeshyera imana cyangwa bagacurika ubutumwa bwiza kubera indamu zabo kubera ibyo bifuza kubera ibyo bashaka ndagira ngo abo ngabo rwose tubasabe tubinginge mu mwami wacu Yesu Kristo bagaruke mu muri mission y'ukuri bagaruke muri mission Imana yatanze bagaruke mu murongo nyawo nkunda kuvuga ngo dusubire ku rufatiro rw'intumwa turebe kera nkunda kuvuga ngo bahawe ibyari byuzuye muri iki gihe arasanga hari ibintu byinshi byataka ariko twongere tugaruke twigire ku batubanjirije bigishaga iki ese ko uri umwigisha nkaba umwigisha uriya akaba umwigisha ese turigisha ibyo Paulo yigishije koko turigisha ibyo Petero yigishije turigisha ya magambo Yesu yavuze cyangwa twizaniye ibyacu twishyiriyemo ibyacu aho ngaho rero abashyizemo ibyabo nibabireke abahimbye ngo Imana yavuze itavuze nibagire gute nibabireke hanyuma rekomandasiyo ya gatatu ndayiha abakristo cyangwa abantu bose bishakira Imana rwose nibamere nk'abakristo b'i Beroya
nibite kubyanditswe byera bite kubyanditswe byera bagenzure nabo ba bekwirukira abo babonye bose bo kugotomera wavuze uti turi mu gihe cya digital era ubuhanuzi bwihuse inyigisho zihuse zigenda zikagera ku bantu benshi benshi muzarebe abantu bahimba abantu bazana ibintu by'ubuhanuzi apfa gushyiraho kimwe gusa cyuzuye ubuhanuzi bw'ibinyoma agahita agira aba viewers benshi cyane abashyize inyigisho nzi mukabona ni batanu bakurikiye urumva rero abantu be kugotomera ibyo bintu bipfuye be kwita ku byo bintu by'ubuhanuzi bupfuye bo kwita kuri ibyo bintu by'inyigisho zipfuye ahubwo nibakurikira inyigisho nzima nibagenzure kandi bagenzuze ibyanditswe byera be gupfa kwirukanka be gupfa guhururana n'ibihuruye ahubwo babe maso bamenye ko amazi atari yayandi bamenye ko ibintu byabaye ibindi muri iki gihe cya none bamenye ko ibintu byivanze hanyuma nuba bagerageze kugenzura hanyuma bavangure barebe ibizima ari byo bakurikira murakoze dusoreje aho ngaho mu kiganiro cyacu niba hari ibyo utasobanukiwe uzatwandikira muri commentaire mani baho umugisha namwe ko mwaduhaye uyu mwanya ndatekereza ko abantu bakwiye kumva yuko icyo bakwiye kwitaho n'ahantu bavana amakuru ari nayo gutera ibyo byiringiro ureba amakuru wakire yuko ibyiringiro ufite koko ari ibyiringiro nyakuri bihuye n'ijambo ry'Imana kuko twabonye ko ari ryo nyamukuru kandi ibyiringiro nyamukuru bindi twabonye dufite ibintu byose twizeye nuko Yesu azagaruka ubwo rero abantu bongere bicare bisuzume babare iby'urugendo rwabo barebe niyo bagana turabashimiye namwe umwanya mwaduhaye muri iki kiganiro turahamya yuko kiza kugira umusanzu munini mu byo abantu bizeraga n'uburyo abantu babagaho Imana ibaho umugisha murakoze cyane reka tubasabe gusoza mudusegera n'ubundi mana data wa twese uri mu ijuru twavuze amagambo akomeye y'ibyiringiro twemerere mwami kubw'abadukurikiye ndetse n'abazadukurikira ibindi bihe iri jambo rigira imbaraga mu mitima yabo kandi nk'uko twagiye duhishurirwa mu byo twaganiriye mu gihe cya none abantu bakanguke babe maso kugira ngo badahusha umugambi w'Imana ahubwo babashe kugendera mu nzira nzima babwirizwa n'ubutumwa bwiza kundisha abantu ijambo ryawe Mana kandi ubakomeze mu byiringiro bizima kandi ibyo biringiye uzabahe kubibona urakoze kutugirira neza humugisha umuntu wese ukurikira aya magambo kandi humugisha by'umwihariko umuntu ushaka kuyagendera mu byukuri agashyira mu bikorwa ikijambo rivuga urakoze kutugirira neza kandi ko biteguye gukora ibiruta cyane ibyo dusabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.